Hi guys, muraho, mumeze mute ngendaho, ngendaho meze neza ndashima Imana. Nizere ko namwe mushima Imana, nizere ko muri amahoro. Ndabasuhuje mwese, ndasuhuje mwebwe mwese mwabaye ba subscribers. Mwarakoze cyane. Muri tsinzi nziza, muri umuryango mwiza, muraba gaciro kuri nge ndabashimira cyane. Ndabashimira mbikuye ku mutima. Ndabakunda cyane. Mukomeze muzane abandi twiyongere tube umuryango mugari bityo birusheho kuba byiza birusheho kugenda neza ndashimira rero buri wese no kuri turi kumwe dufatanyije muri uru rugendo ndamushimira mbikuye ku mutima pe ndasuza kandi buri wese ahari ahariho hose ndabasuhuza mwese yaba umuryango wanjye yaba namwe mwese nshuti zanjye Iyo mvuze n'ubundi muryango wanjye cyangwa nshuti zanjye n'ubundi ni mwebwe mwese baba subscribers wanjye muri beza rero kuri nge muri ab'ingenzi so uyu munsi ndaje ndagira ngo tuvuge ku cyayi cya mukaru twebwe tukita mukaru hari abakita icyayi cy'umukara hari abakita te noir hari n'abakita black tea bitewe nyine n'ururimi wumva cyangwa se nuko ushaka kubivuga ariko twebwe cyane cyane mu Rwanda tukita mukaru mukaru rero kimwe na tever buriya bifite aho bihuriye kuko byifitemo cafeine byose ariko biriya bintu murabizi ko barabihinga kugira ngo nyine tuze kubona mukaru nyamukaru bibanza guhingwa ni bihingwa bihingwa bikera biba bifite amababi hari n'abantu bataba babizi babona nyine iriya ifu nibamenye uko byakozwe barabihinga bikera bikera bakabisarura kubisarura kubisoroma nyine mu murima bakabivana mu murima bakabijyana aho babitunganyiriza mu nganda bikazavamo bakabyumisha bikazavamo iriya fu nyine tuvuga ko ari amajyane rero mukaru ikintu nshaka kwibabwiraho ngiye kubabwira utuntu tune imimaro ine myiza ya mukaru ariko ndaza kubabwira ni nibindi bibi byayo kuko buriya ikintu cyose kigira ikiza n'ikibi niyo mpamvu nshaka kubagira kuri mukaru rero mukaru naje gusomaho gusoma nyine ndeba ko mukaru ari ikintu kiza mu buzima bwacu iriya cafeine rero yifitemo si nyinshi cyane gusa ishobora kuba nyinshi bitewe nuko wayifashe nuko wayinyweye icyayi cya mukaru kidutera iyo unyweye itasi imwe ku munsi itera umutima wacu gukora neza imikorere myiza y'umutima ako n'akantu ka mbere imikorere myiza y'umutima dusangamo ko iyo ufashe itasi imwe ya mukaru ku munsi iriya tasi imwe ya mukaru ku munsi ishobora kugabanya igabanya ibyago byo kuba warwara indwara zituruka ku mutima kabiri ku ijana naho ikarinda impfu kane ku ijana impfu ziturutse kuri ya mutima nyine urumva itasi imwe y'icyayi igabanya impfu kane ku ijana z'umutima z'indwara zituruka zikomoka ku mutima ikanarinda indwara kabiri ku ijana ushobora kurwara nyine z'umutima wanyweye ya tasi imwe yonyine ako nakambere akandi kantu ka kabiri nabonye ko iduha imikorere myiza y'ubwonko imikorere myiza y'ubwonko ubwonko bwacu hari ahantu ugeraho ukumva nk'ubwonko bwananiwe ukumva warushye ariko iyo wafashe nyine iriya mukaru kubera iriya cafeine twagiye tubonamo batwereka ko muri ubwo bwonko nako muri iriya te noir harimo cafeine kane ku ijana bya cafeine cyangwa se bya acide amine cyangwa se teyanine ni kimwe bituma biha ingufu ubwonko bwacu noneho bityo ubwonko bwacu bugakora neza ndumva wewe ndamusobanukiwe muri iriya cafeine ni irimo kane ku ijana muri iriya mukaru ituma iyo cafeine cyangwa se acide amine cyangwa ariyo teyanine haruko nyine abantu babyita bitandukanye teyanine cyangwa amine ifitemo
guha ubwonko imbaraga bwa bwonko bukagira ingufu urumva bugakora neza ako na kantu ka kabiri akandi kantu ka gatatu mukaru ariyo tenwa cyangwa black tea nuko ndimo kugenda nkomeza kubibabwira iriya mukaru ituma amara yacu imikorere myiza yamara imikorere myiza yamara muri mukaru tubonamo polyphenol polyphenol nizo zituma mumara amara yacu aho kugira ngo hazemo bakteri mbi hakazamo bakteri nziza izo polyphenol ziri muri ya tenwa zituma hazamo bakteri nziza bityo zigakumira imbi imbizi nyine urumva imbizi vamo zirasohoka inziza zikaba nyinshi mu mara yacu ubwo nico cyanababwiraga ko ari imikorere myiza yamara zidutera imikorere myiza yamara yako nakantu ka gatatu akandi kantu ka kane nababwiye ko mbabwira utuntu tune twiza imimara ine myiza none mwaza kubabwira nyuma ibindi bibi ibimaro rero ine myiza mbabwira wa kane niwo ngiye kugeraho biturinda ubwinshi bwa cholesterol cholesterol ni igihe umuntu aba afite ibinure byinshi mu mubiri we byinshi ariko bibi apana byinshi byiza rero iriya mukaru iyo tufashe ka gatasi kamwe kugera kuri dutatu nurenze dutatu ku munsi kamwe kugera kuri dutatu tasi imwe kugera kuri dutatu ibyo binure bibi biva mu mubiri hagasigaramo ibyiza iyo ni imimaro ine nababwiraga noneho ibibi byayo iyo uyinyweye nyinshi ukava kuri kutasi imwe eshatu niho twagejeje ko aba ari izo ari urugero rwiza iyo vuye kuri za tasi eshatu ukafata enye ku munsi kuzamura biba byabaye bibi iyo ni imimaro mibi noneho ngiye kubabwira ni ibindi bibi byayo bya mukaru iyo wafashe guhera kuri enye kuzamura hejuru biba byabaye nk'ibiyobyabwenge kuri wowe ni hahandi nyine ngo udashobora gusinzira utabinyweye mbese gita kibi ikiyobyabwenge kandi turabizi ko ibintu by'ibiyobyabwenge atari ibintu byiza ubwo urumva iyo bitugendekeye gutyo bitugiraho ingaruka nyinshi umutima wacu kuko uba ufashe kafeyine nyinshi umutima wacu ukora nabi ukaza none amaraso nyine gutera ku mutima bikiyongera kandi urabizi yo gutera ku mutima byiyongereye havamo hypertension duhora tubona za ndwara z'iki gihe ugasanga umutima wateye nabi wagize nyine ikibazo cy'umutima icyo ni icya mbere ariko warengeje urugero guhera ku dutasi tune kuzamura urwara umutima ubura ibitotsi ubura ibitotsi nyine biba byabaye nk'ibiyobyabwenge ubura ibitotsi urwara umutima nyine ukumva ubwonko bwawe ngo ntibukora neza kuko uba warengeje urugero ibintu byose iyo bibaye byinshi buriya birapfa nyine ikintu iyo cyabaye cyarengeje urugero kigira ingaruka mbi ku buzima bwacu niyo mpamvu na rero nabashishikarizaga njyewe kujya mukomeza mugafata agatasi kamwe katarenze eshatu ku munsi bityo ukirinda ibyo bintu bibi ukirinda indwara z'umutima ukirindwa kuko nabonye ko abantu banywa kuva ku dutasi umunani tune kuzamura ku munani niho hava impfu nyinshi z'abantu barwara indwara z'umutima cyane cyangwa se guturika imitsi indwara z'imitsi zira ndwara z'imitsi zijyana amaraso mu bwonko turiya duti tujyana amaraso mu bwonko tugaturika bitewe n'uko nyine tutaba tumeze neza bitewe rero n'iki na iriya mukaru nyinshi uba wafashe nabisomye urumva ndavuga ni kubera iki ntabibaganirizaho n'unywa nyinshi nabonye ko abo ngabo cyane bicwa n'indwara z'umutima
berekanye yuko aba ari abantu bafata nk'udukombe umunani udutasi umunani plito udutasi umunani urumva ngo ho biba byarengereye cyane niho usanga bari abantu bapfa cyane bishwe n'izo ndwara z'umutima cyangwa se bagaturika turi adutsi tujyana amaraso mu bwongo urumva ni ibintu bitari byiza cyane tugerageze rero tugerageze twirinde ibintu bibi so murakoze cyane kandi ndabakunda cyane mukomeze mukore share mukore like subscribe muraba gaciro kuri nge muri ingenzi cyane dusubire